imyaka ine bigaga lisansi cyangwa se azero cyangwa bachelor. Uwo nguwo yageraga mu mwaka wa kabiri yajya kugera mu wa gatatu agahita afata rimwe, ubwo rimwe akaryiga akageza mu wa kane agasoza yarize isomo rimwe. Reka twibutse ababyeyi ko bitakiri ngombwa kujya kwishyura amafaranga ku ishuri, ufashe urugendo uteze, ubu wakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 3 akanyenyeri 10 akanyenyeri 1 akanyenyeri kode y'umwana, ubundi ugahita ukanda akanyenyeri, ugahita ukanda urwego kohereza amafaranga yatagera ku ishuri, turi utumwanya ugakomeza gukora uzi ko ufite ibihumbi 10 mu mufuka cyangwa binarenga. Wajya haba hari butike mu kigo, wagenda ugafata ikintu ushaka, kandi hariho n'abanyeshuri nyine baba barananiranye iwabo nyine bakayamuha bakayakoresha ibidakorwa. Ati hafi y'ishuri hari igihe ashobora kuba hari butike, ubwo icyo gihe umwana ashobora gusimbuka akibuka ko afite 10 mu mufuka, agabasimbutse hanze y'ikigo akareba ko yagira akantu afata muri butike. Birumva ko ingaruka imbogamizi zari zihari zo kuba wanayangiza kandi ukawangije amafaranga y'ishuri, ukawishe gahunda yo gufata ifunguro ku ishuri. Ni byiza noneho mugire rero ubutumwa muha abantu batarumva iyi gahunda, bacyumva bagomba gufata urugendo bakava iyo ngiyo kure bakaza kwishyura. Mugire ubutumwa mubagenera, ubundi Munambeho TV studio bagukorera amafoto meza cyane, bakagukorera video nziza cyane, ubundi wahajya ubireba ukavuga ngo wow ubu birori byari byiza cyane. Ngate 250 ibihe byiza aho muri hose, ndabasuje cyane, nizere ko muri amahoro kandi muguwe neza. Birashoboka ko byaba bitameze neza, birashoboka ko waba urwaye, birashoboka ko waba ufite indi mpamvu ituma umubiri ubutameze neza, ariko komera kandi twaza, of course bizakunda. Ndabagarutse nanone ngo tuganire ku ngingo zikomeye z'uburezi. Impamvu nzitizi zikomeye ni uko uburezi ari nkingi ya mwamba kandi nirwo rufatiro rw'iterambere ry'igihugu ndetse n'isi muri rusange. Nagarutse mu ka gace kitwa bazatica uyu munsi, noneho yo irasaba ko tuza kuganira twitonze cyane. Twitege iki kuri running pathways zashyizweho, cyangwa se twitege iki kuri ya mashami yashyizweho? Ubwo ni imibare na siyansi stream ya mbere, imibare na siyansi stream ya kabiri, ndetse na languages. Mubyeyi ati twitege iki? N'abana nabo ati ibintu ko bigoye twitege iki? Niyo ngingo tugiye kuganiraho kandi biraza kuryoha. Turaza gufata umwanya mutubwire muri komenti, mutubwire mwebwe mwubona iki twakitega kuri izi mpinduka zabaye kuri izi running pathways. Ubu dufite math and science, tukagira na math and science stream 1 stream 2, tukashyiraho na languages. Birasaba rero ko uyu mubyeyi tumusubiza neza kugira ngo n'ubutaha. Ubu ntabwo turabona abantu bayirangijemo izino pathways wenda ngo baduhe ubuhamya n'inama, ariko ubu turi muri twitege. Kuki hatekerejwe zino running pathways? Kuki habaye impinduka tukava mu ma MCB, mu ma PCB, mu ma PCM? Byagenze bite? Yego, kadutangira aha ngaha. Ubundi mbere habagaho kombinezo, ariko mbere yaho mu myaka yashize abantu bize kera barabizi, habagaho za biochimie, hakabaho za math, physique, ibintu nk'ibyo ngibyo, ubundi akazana normal primaire. Ariko icyo gihe ubwo nyine cyari icyo gihe, ariko ubu impamvu ibi ngibi byasubiwemo, hanyuma byaje gusubirwamo, haza amakombinezo nka za PCB, BCG, PCM. Ubwo yari PCM yari math, chemistry na physics, noneho haza biology na chimie na math. Ubwo ni MCB, hakaza PCB, physics, chemistry na biology. Izo zabayeho rwose. Biranakomeza tukajyana na kaminuza. Noneho ubwo niho warize nka MCB, wagerayo ugahita wiga, ushobora guhitamo niba ugiye ndakaduvuge mu gisata cya education, ugiye kwigira nka education,
ukagenda wize MCB imibare na physique na imibare na chimie na biology, wagerayo wenda tuvuge niba uzigisha biology na chimie ugafata ibyo bibiri, ubwo imibare ukaba urayiretse, cyangwa se niba uziga imibare na biology ubwo ibyo chimie ukaba urayiretse. Wayigaga umwaka wa mbere kuko bigaga imyaka ine, bigaga umwaka wa mbere wa kabiri, noneho wagera mu wa kabiri ugiye kugera mu wa gatatu hakaba icyo bita kumejaringa. Ubwo kumejaringa ni muri ya masomo abiri wiga wahita gufata rimwe, ubwo ku bantu bigaga imyaka ine bigaga lisansi cyangwa se A0 cyangwa bachelor. Uwo nguwo yageraga mu mwaka wa kabiri yajya kugera mu wa gatatu agahita afata rimwe, ubwo rimwe akaryiga akageza mu wa kane agasoza yarize isomo rimwe. Nyuma yaho hazaho noneho ubwo ndumva ari guhera 2010 academic ya 17 18 gutyo 18 19 gutyo. Hajyaho noneho gahunda yo kuvuga ngo nugera no mu wa kabiri bya bindi byose ubyige, ukabyiga ari bibiri ukabirangizamo. Noneho ubwo hahise banagabanyaho imyaka 3, imyaka 3 ukabyiga byose. Niba wagiye kwiga biology na chimie ukiga biology na chimie bikarangira byose ukaba ufite A0 ya byose. Ngaye nguko. Ubu rero tugiye guhera kuri mbere hakiri meja nayahe mahirwe yari ahari mbere. Nyuma yaho noneho bimaje kuba bibiri nayo nayahe mahirwe yari ahari. Mbere rero buriya wanasangaga n'abantu bize, wasangaga n'abantu bize ikintu kimwe bahaga ari n'abakeya, kuko n'umubare w'edikasiyo hano igeze usanga abantu batangiye kwiga, abantu ni benshi rwose. Nko kuri kaminuza ukavuga ati ko biri kose education is a good business. Noneho ubwo iyo wabaga warize kimwe, tuvuge wigiye imibare na physique, ugeze mu wa kabiri ufata physique, ubwo ya mibare tutitaye kuba yize imyaka ibiri nta kintu yabagama, ntago yabarwaga. Wabaga uri lisansiye muri physique, imibare wapi, ubwo imibare wayifataga nkaho nyine utigize uyiga. Nta no kuvuga ngo yewe ngubwo niba ubonye n'amahirwe y'imibare ngo nuko wayize imyaka ibiri ngo ukayiga na secondaire, no, ntabwo byabaraga. Birakomeza rero, bijya noneho haje kubyiga ari bibiri. Cyo bimaje kubyiga ari bibiri rero icyo gihe cyo ubwo byaguye amarembo, byaguye isoko. Ubwo niba ari akazi, dufata urugero ka physique, turacyari ku muntu wize physique n'imibare. Niba ari physique n'imibare hose ugasanga ni umukandida, usanga hose yemerewe kugira gute, yemerewe gusaba. Niba yarize nka biology na chimie ugasanga hose ni umukandida yemerewe gusaba. Ibyo ngibyo byafunguye amarembo. Mu gihe mbere yabaga yarize imibare na physique, yaramaje guta imibare, ubwo icyo gihe physique yabaga imibare niyo yabaga yibagiwe agatifatira physique. Ntabyo kuvuga ngo ndi kubona ngo hano ngo bashatse ngo umuntu wize imibare, reka icyabarwaga ni cyabaga kiri kuri diplome yawe, kuko nako icyo bita major. Nyuma rero ubwo hamaje kuza ibyo bibiri ubwo warabyigaga byose ko bifitiyemo impamyabushobozi ya kaminuza, ukaba uri lisansi mu bintu bibiri. Ngira ngo n'ubu biracyariho. Ubu rero ibyo byakorwaga kuri kaminuza. Muri secondaire ubwo wari ukiga bya bintu bitatu rwose ukabizamukana byose. Ubu rero umwaka dutangiye, ubu turi muri stream, turi muri math science and stream 1, tukajya muri math science stream ya kabiri, tugashyiraho na languages. Ibindi bwo ibindi ni muri mu mativeti aho ngaho wendaho harimo n'ibindi birimo by'umwihariko. Ubwo gaturebera ngaha muri general education, turebe noneho uyu mwana urimo kwiga math and science stream 1 n'umwana uri kwiga math and science stream ya kabiri. Uyu mwana yitega iki? Wa mugani w'umubyeyi, umwana yitega iki? Uyu mubyeyi we yiteze iki kuri uyu mwana ugiye kwiga ibi bintu? Abona mbere yigaga imibare, physique na chimie, none ubu ngubu agiye kwiga imibare, chimie na biology na physique, yongereho na samurengo gize n'izindi ndimi zimwe na zimwe. Uyu mwana
uyu mwana tumwitegeye iki, umubyeyi we umwitegeye iki, igihugu kimwitegeye iki. Uyu mwana rero twagiye kuri uyu mwana ugiye kwiga imibare na shimi na biology na physique agashyiramo n'indimi zimwe na zimwe. Uyu mwana nagera kuri kaminuza rero afite amahitamo menshi cyane. Uyu mwana ashobora kugenda akiga imibare na shimi, icyo ni kimwe. Uyu mwana ashobora kugenda, ubwo dufate katwigiye mu ruhare rwa muri education, uyu mwana ashobora kugenda akiga imibare na physique na shimi. Mubyeyi, uyu mwana wawe ashobora kugenda akiga shimi na biology. Mubyeyi, uyu mwana wawe ashobora kugenda akiga imibare na physique. Umubyeyi, umwana ashobora kugenda akiga imibare na shimi, nari nabivuze ahari. Uyu mwana ashobora kugenda agahita yiga physique yonyine, nabyo birashoboka. Tuvuga agiye nko muri KIST yagiye kwiga applied physics, applied chemistry, ibyo yagenda akiga physique yonyine. Uyu mwana wize math and science stream 1 ashobora kugenda akigira ubuganga, birashoboka rwose. N'ugihe mbere yabaga yarize imibare na shimi na biology, physique itarimo, byuko byaga ari bitatu, bivuze ngo ahantu haba hakenewe kwiga physique ntabwo yahingukayo. Ubona ko azaba afite amahirwe arenze rimwe. None icyakarusho cyongeyeho rero azaba afitemo noneho n'indimi. Mu gihe mbere umwana yabaga yarize science ariko akaba adashoboye gukora interpretation y'ibintu yize muri science. Bibi cyane. Uyu mwana rero wize imibare akiga shimi na biology azaba afite amahitamo arenze, ubwo mvuga amahitamo arenze rimwe. Guhitamo, azahitamo ikintu ashaka. Nabona aho bakeneye kwiga physique azakubitayo rwose, naje no kwiga biology akubitemo. Kandi ikindi, uyu mwana siyansi azaba yifite, kuko izi siyansi zirungikanye. Buriya physique hari ahantu ihura na shimi, shimi hari ahantu ihura na biology, ahantu physique ihura n'imibare, ahantu biology ihurira na physique, none ukongeraho indimi. Uyu mwana azaba atyaye neza cyane. Uyu mubyeyi rero icyo yakitega kuri uyu mwana nuko uyu mwana namubwira ngo namufasha gushyiramo imbaraga, uyu mwana azaba akomeye cyane. Uyu mwana azaba yubatse siyanse, azaba fiyanse ayumva neza. Mu gihe mbere yabaga afite niba ari iyo mibare na shimi na biology, ubwo physique ntumubaze iyo biva niyo bijya. Yanagira naho akenera ubumenyi bwa physique muri shimi, ubwo akihangana nyine akabifata uko byakabaye. Nika ko iyi gahunda ya learning pathway nshyashya isimbura za kominezo izatuma umwana aba yaguye ibitekerezo n'ubwenge. Nta limitasiyo ihari, nta mupaka uhari muri siyansi. Kugira ngo wige physique na shimi na biology uzakeneye imibare muri physique, kandi nta mibare ntawe wenda guhura nayo. Ariko nkeka ko uyu mwana nashyiramo imbaraga akaba ahagaze neza muri physique, mu mibare no muri shimi, uyu mwana azaba azi siyanse neza cyane. Icyo twakitega rero ni uko uyu mwana mu gihe kizaza uzajya umubona rwose ubone ari gukora ibintu bitangaje cyane, kuko azaba yuzuye mu mibare, yuzuye physique, azaba yuzuye shimi ndetse na biology. Uyu rero noneho ugiye kwiga math and science stream ya kabiri. Uyu noneho arimo kwiga imibare, akiga physique, akiga geography, akiga na economy. Uyu mwana rero uyu mwana uri kwiga imibare akayihuza na physique, akayihuza na geography, akayihuza na economy, uyu mwana azaba akomeye cyane. Uyu mwana ashobora kujya kaminuza akiga imibare na physique, umwana ashobora kujya kaminuza akiga physique na geography, umwana ashobora kujya kaminuza akiga geography na economy. Si n'ibyo gusa, kuva yarize imibare ashobora no kugira gutya akiga economy muri kaminuza yonyine bayimuha kandi cyane. Uyu mwana ntashobora gutinya statistique, ntiyayitinya rwose, ntabwo yashobora kuyitinya. Uyu mwana ntashobora gutinya survey, yahitinya guteza geography. Uyu mwana ntashobora gutinya kwiga ibintu by'ubutaka, ntiyabitinya kaneza geography.
uyu mwana ntashobora kugenda ngo yige bizinesi ntiyabitinya. Nta nubwo uyu mwana rwose, uyu mwana uri kwiga ibintu akongeramo na languages, ntabwo uyu mwana yatinya guhangara geopolitique, ntiyayitinya. Yayitinya gute se? Naho ashobora no kugera gutya akagenda yenda akigira pure physics, akagenda akigira applied mathematics. Kubera ko ahantu hose imibare, physique, geography ahantu ariyo. Uyu mwana se ugira ngo yanatinya no kujya gutwara indege mubyeyi? Ntago yabitinya. Yarize geography, ntago bishoboka rwose, ntago yabitinya. Noneho iki kintu nayo cy'ingenzi, ntago uyu mwana ashobora kujya muri engineering pe, yajyamo cyane. Yajya muri engineering, ntago atinya kujyamo. Uyu mwana araba afite amahirwe noneho yo kutagira ahantu na hamwe ahezwa. Mu bijyanye na siyansi hose azaba arimo neza. Uyu mwana rero noneho we akarusho azaba arusha abandi bize mbere, wazaba noneho yarabyongeyemo n'icyongereza n'igifaransa n'indimi rwose. Uyu mwana azaba ari umuhanga cyane. Ahubwo twitege ko noneho izi learning pathway zizatuma umwana aba yubakitse. Uyu mwana uzajya kwigisha physique yarize na geography, yarize na economy. Ariko rero ndibutse uzi kwiga physique utazi economy, uyu mwana azaba ameze neza cyane. Noneho rero reka tujye kuri languages. Kuri languages noneho ho byari birenze, binasekeje. Uzi kugira ngo umuntu yige igifaransa, yige ikinyarwanda n'icyongereza, igiswahili akibagirwe. Uzi kugira ngo umuntu yige igiswahili n'ikinyarwanda n'icyongereza yibagirwe igifaransa, wabaga umubaniye neza. Ariko uyu mwana, reka twigire mu ndimi noneho. Uyu mwana ashobora kugira gutya yajya muri ariko muri languages nibagiwe na humanities. Na humanities nayo zirimo. Nibagiyemo humanities, nibagiyemo history, nibagirwamo geography, nibagirwamo psychology. Mumbabarire. Uyu mwana rero uyu mwana azaba arenze cyane. Ashobora no kuzaba arenze abo hejuru. Uyu mwana ashobora kuzagenda muri kaminuza akigira indimi pe nk'ibisanzwe. None uyu mwana ashobora kuzajya gutya akigira uzi noneho yize itangazamakuru, yaba ari wa mwana uzi icyongereza, azi igifaransa, azi ikinyarwanda. Noneho akarusho no mu karere, ndavuga ku isoko ry'umurimo, aramutse agiye guhangana mu karere, yaba abyumva cyane. Kuko ntazatinya gukanagira Tanzania, ntiyatinya kwikoza muri Uganda, azi icyongereza. Ntiyatinya kujya muri DRC, ntiyatinya ko azi igifaransa. Ahantu hose ashobora kuba yahahahira. Ntiyatinya rwose kujya gukora ibitangazamakuru byo hanze. Tanzania yajya kuko izi igiswahili, mu Uganda yajya kuko izi icyongereza, no muri Kongo yajya kuko izi igifaransa. Bizafungurira abana amayira, kandi gusa kubyakira no kubitangira abantu ntabwo baba babyumva neza, ariko bizafungura amayira. Umwana uzabyitaho neza akabishyiramo imbaraga azabona ko yize neza pe. Ni nka byo nabwiraga mbere bagitangira kugira ngo umuntu amegeringe mu bintu bibiri, yiga ibintu bibiri kaminuza birangize. Wumvaga bigoye ku buryo hari abana bavuga ati nk'ubu ngubu ngeze mu wa kabiri, icyama rwose bakaba bamyihereye n'iyi AE nkahita nitahira. Ariko ntiyibuke ko yamaze kwa purayinga muri A0 ntabwo byari gukunda. Byari ukubera ikintu uko byari bigoye, bikaba bimugoye, akumva gufata ibintu bibiri akumva biragoye, ni umutwaro. Ariko
arangije nibwo yavuze ati nemerewe noneho kwapurayinga mu bintu bibiri, hano babigiramo amahirwe. Niyo mpamvu rero n'izi mpinduka nazo yego kuzitangira no kwishyira mu bikorwa biba bigoye, ariko abantu babyumvishe n'abana bakabyumva neza byazatanga umusaruro. Wazajya ubona umwana ukabona aruzuye neza cyane, niba ari uwize indimi ukabona aruzuye neza cyane. Uzi umwana wize geography akiga amateka, akaba azi igifaransa, akaba azi icyongereza, azi igiswahili, ibintu byose ashyira hariya, uyu mwana yaba aryoshye cyane kumuganiza. Noneho ntabwo byaba byoroshye. Wajya kuzanira economy akakubitiramo geography, akakubitiramo history, akakubitiramo physics, ukibaza kandi ibi ngibi nabyo bizatuma n'umwana we yagura ubumenyi, kubera nuko n'isi noneho yamaze kuba umudugudu. Uyu mwana tuvuga urugero wize siyanse nta hantu azaba ashobora kuba atagera, kuko azaba yarize siyanse ariko noneho yarize n'indimi. Mu gihe mbere habaga ngo indimi ni iz'abantu nyine biga indimi, nta siyanse ntabwo ikeneye indimi, akaba ari imyumvire aho ngaho. Ariko umuntu wize siyanse akayiga neza, noneho aba ngaba bazaba barayize yose, barayimazemo, agashyiraho indimi, uyu mwana aba arenze cyane, aba ashobora kuba yakora ibintu ukavuga ati wawu, uyu muntu wize siyanse kuko arayumva. Niyo mpamvu rero uyu mubyeyi icyo namubwira ni uko uyu mwana icyo twamwitegaho n'icyo twakitega kuri izi mpinduka ni ugufasha umwana guhangana ku isoko ry'umurimo, ni ugufasha umwana kumva nta hantu na hamwe ahejwe, ni ugufasha umwana kumva ahantu hose yaba arimo, yageraho mu mibare akaba ameze neza. Ya mibare akazayikoresha muri fizike akayihuza na shimi akayihuza na biyoloji, agashyiraho n'indimi akabasha gusobanura ibintu neza. Uyu mwana azaba aramutse avuyemo umwarimu, yaba ari umwarimu wuzuye neza cyane, yaba ari umwarimu wuzuye imibare, shimi, fizike, noneho akaba azi n'indimi, ashobora gusobanura ibintu neza. Uyu mwana agiye kuba umuganga, yaba ari umwana uzi ku mibare, uzi kuri shimi, kuri biyoloji no kuri fizike, kandi buriya muganga nyawe fizike bigomba kuba iri hafi cyane. Noneho ikindi cyongeraho muri bano bantu biga siyanse, dushobora kuzagira umubare w'abasipesiyalisite benshi, kubera ko mbere wasangaga niba nk'umwana yize MCB undi yize PCB, wasangaga hari amahirwe aje ku wize PCB, uwize MCB agasigara. Ariko ubu ngubu nkeka ko bose bahuriye kuri fizike, ubwo uyu nguyu wize sitimu ya kabiri n'uwize sitimu ya mbere bahuriye kuri fizike, bashobora kuzahanganira ku isoko ry'umurimo. Mbese ugasanga bizafungura amarembo manini cyane. Dushobora kuzagira abasipesiyalisite mu bintu bitandukanye cyane. Ubu noneho urumva ko mbere dufate, niba narimvuze ngo nanibabwiye ngo uyu muntu wabaga yarize MCB yarize PCB, wasangaga hari ugize amahirwe ya PCB we MCB agasigara. Ariko ubu noneho ababize sitimu ya mbere bose ibya bikorwa byose bakenerwagamo, ya makomerezo yo mu buganga yose bazaba bagize gute, bazaba bayahuriyeho, bazaba bashobora kujya ku isoko ry'umurimo bagira gute, bahangane. Ibi rero nagira ngo mbwiye umubyeyi ngo ibi ni ingenzi, nubwo babyeyi bamwe kubyakira n'abana kubyakira kumva ko bigoye, ariko ibintu byiza biravuna. Gutekereza ko umwana aziga imibare, atekereza ko aziga shimi, atekereza ko aziga biyoloji na fizike, nuko hari aho bihurira. Hari aho shimi ihura na biyoloji, hari aho fizike ihura na shimi, hari n'aho fizike ihura n'imibare. Ntabwo uyu mwana azajya gukora ibibazo byo muri fizike ngo abikore uko biri ngo abyandukure ngo uko ayobonye. Oya, azaba atahuza formule zo mu mibare, azuhuza n'izo muri shimi, noneho wa mwana asobanure siyanse neza kandi muryohere. Tumusubije neza, mwanyunganira, tukabwira uyu mubyeyi ndetse n'uyu mwana tukamubwira ngo icyo twiteze ni umwana ushoboye kandi ushobora guhangana ku isoko ry'umurimo nyuma yo kwiga bino bintu.
yize sitimu ya mbere, yize sitimu ya kabiri, yize language na humanities, uyu mwana azaba ashobora guhangana ku isoko ry'umurimo. Nta n'ikirundi, ni nayo ntego, ni intego yo kugira ngo dufungure amarembo ku bana b'abanyarwanda bazabe bashobora kubahangana ku isoko ry'umurimo. Ahantu hose hazaba hari amahirwe, umwana azabasha kugira gute, azabasha kuyakoresha, nta hajemo imbogamizi ngo dore ngo nize iki ngiki, ngo yize iki ngiki, ahubwo hose bazabe bagize gute, bazabe bafungukiye kugira gute, gukora ku isoko ry'umurimo. Ndabashimiye cyane. Ariko reka dukomeze dusuhuza abantu bari Indonesia, abantu bari USA, abantu bari South Africa, abantu bari Kenya, abantu bari mu Bugande, bose abantu bari DRC, abantu bari muri Europe, abo bari mu Butaliyani, bose abantu bari muri Aziya, abantu bari Iran, abantu bose turabasuje cyane. Turabasuje, nimukomeze mugubwe neza kandi mukomere. Abari mu bibazo, abari mu mage, ababuze uko babigenza, abagize ibyago, nimukomere. Reka dukomeze mu biganiro bitaha. Ndabashimiye cyane. Nitwa Ngate 250, of course the right of Rwanda cyane.